Ebe. Yo. Asesha nagengwa amagaruka. Umuntu wakipekeye umuntu urashegera ndebo. Aguruka vuge guha. Aguruka uje guhasha. Wowe muri kisenye? Wowe muri Gende mu kazi manje mu biro byinshi. uje guha. Nanye ndikufa. Ibyo bive. Wowe kuki umuntu abivamo? Se nagiye mu biro kumva aguruka uje guha. Nagira ndebo. Nagira ndebo. Ukiye kubwira nawo. Kandi beti ndavuga ko Kigali. Aguruka uje guha. Somondi aguruka manje mu biro bive mu aguruka. Agizanye gusura tamukoma. Tugahurira mu nama. Nibi bise nibi. Kandi akume. Mani ikintu ugiye guhakira. Genda uhahe intoryi z'igitanu, inyanya z'ijana n'amakara hamwe n'ubugari bw'igihumbi. Genda gira vuba ugende kandi ntabwo ndi kuburana nawe. Fresh? Yani fresh. Biracamo. Biracamo. Biracamo nari. Gahoro gahoro. None se ubu ngubu nyine ukatehe. Umuntu ufite ibintu by'ibifuka urugana vuga nk'ababa me babagiye guhaha kandi usanga ugiye guhaha. N'ubundi. Ugiye guhaha icyamasaha. Mani hari igipeti cyo cyangambanye mani mugende mu duteke wallahi. Ugiye guhaha byo guteka se? Oh. Ugiye guhaha icyamasaha mwana. Si ubizi se nyine umuntu yarya iki? Ya wa mutsima nyine. Sika petit frère mu rugo ukajya guhaha. Mani ubwumvikane ari mu turimo nyine ubwo kumva. Ngomba kumwumva nyine nkajya guhaha nawe agasiga mu turimo tukarangira. Ndari mu yindi mirimo. Oh. Nyine murabura deal nzima nyine. Imeze twese kandi. Nyine murabura hari umujama akazakomera imirongo nyine fresh. Imeze twebwe. Bazakora buraman. Se ni umuntu mukuru wo. Okay nta kibazo. Murabura ahubwo twumve kizima. Ninde kumurabura noneho azakomera imirongo misi. Mukoringe. Azamasiga afite gatusha amasimata sigameneka buri munsi dasiga nze gatusha. Yibe nawe do. We nakareze uri hose. Aha. Wallahi nta kintu ndiho. Kamurabure narebe neza. Allo. Ubwo mubwire azazo dure mu nzira. Meze bite? Ahandi tuva kwido. Umva nyine. Hari umujama ashaka ko umurabura ibizima. Voye mani mundebere mani n'umujangori mu muteme imirongo ifatika. Oya nari. Nyine wowe ugiye kuza duhure muri ka gahanda gatambika gutya. Ino tuje guhurira nyine wewe mu mirongo nari. Sawa nari biri kamuzana. Umva tudomoke nyine wowe warakwamiye mu rugo Wapi nari bimana nari bidani. ntazi ibintu urimo zore murakora. Urumva? Yes. Bamujana mami abafite gahunda ukanya barabashe nawe. Mbona ari nguzi giye gute se wala? Watsagwana malasta man. Wasawaze. Mugamba sha kudashyura sha. Agashyuha mani. Ona mujama nakubwira gato. Ngo ni utugushyira n'ibintu. Biva ku tuntu tw'utunatire, ngo tuntu tw'utudehe man. Ibyo bisigaye. Kiriho mujama mbira. Yesuzaci. Agera ngo nyine murabura ubuzima ndabona aba yarasinziriye. Amurabura se. Cyangwa ikiyaga. Twa Kevin. Rero none se man no muntu wanzaniye ntabwo ari dage se man.
ari idage cyane nyine wamushyira mu mirongo ukumva niba yagwamo cyaza yanaturabura n'iki dere na n'iki na bimwe byumva se nyine dusha nasi hafi nawe ari kumva tu nabana muka kandi twavutse wani no kumani wallahi ukazana ibintu byo karori bandi we abantu bamaniga hita umenya ibyayo ese ubona ko afite menshi bukeye ukazana imikino ariko igipeti nticyahera nicyo hitira mu gushama nyine mbona kizamuye ngo tukere ku mujyi ariko ntabwo gifata muhungu urabona nabi bimeze bite sisha gake gake po ngushitirire cyane itase none ko kirimwe neza rwose ibintu turi gukora ntabwo bibaho bagaye murabura ngende kwikorera noneho iyi ni amateka bagaye ariko se none se ubuzima ariko basi banzane agafege kwa damu se abafite gahunda ntabwo uri fege mani ntabwo wagura ifege ntabwo wagura fege kubera iki kakajama nta kadaye ndagaza wapfisire ntabwo uri fege mani so wewe akazi kangu k'umuhungu ari bikanyiza mwari bito ndabasanga hano nyine wowe bambye turi imiriro n'abantu n'umujama yemereye haze no mwirigara none se nawe nakwakira wallahi nzakugeza ku bintu bibiri n'umuze bazaryoshye wowe vamo nyine n'akantu neza haro ndafata wallahi so ubona nyine ko kaba nyine ajagaraye mbasi wa muko nakase uzi ko wari watinze wakinze ni mara yagusha wana kimwe izamu neza n'umukipe yari idage none se hano iwacu byarahageze umudugudu asigaye bigira byadanje ahubwo nicyo twagira tugahita dufata ku kantu k'abantu tugahita dufata n'ako kaboro tukizimya hano ruguru hano hari akarigara gato muri kagame muri kagasoro ntabwo ndafata nyine ni ruguru gato noneho reka tugere nyine turebe ibyari bene mu mugari hari n'inkatsi gusa si ubona wasanga ikintu kijya kuzana ibintu by'amakuru shansiye y'inkatsi ikagukomagura kiriya mirongo nyine kino cyana kikirabo si ubona kitaragoswe wowe baza kwizima naho ubundi mwana utashaka kundya amasambu ariko abana kiriya gisaza turaje kugisigaza cyane ugafata ku mirongo mpamvu zahita ubara wese mwahe so biba bikurura umuntu w'igenge mwana ari umuntu w'inyigo barabizi yewe mu muryango uragura wa kintu ndapeti wowe no mu muryango wacu ntibazagira umuntu ukuzana n'umuteto ku by'umutungo gusa dukeneye gutya mwana utari imihari baduteza ni ubuzima bwa kigali mwese si ntabizi se wowe ibonye umuntu akubangamiye mwana wanamuvana abo bamwica mwana ugasigara gusa tubayeho neza buke bamwica mwana none se kwica umuntu aba bose ubona batunze mwana amakankara aba bose si kituriya se bari amande baba barariye abantu biha bose baba ari ibisambo mwana bazabona ukuri mpamvu bakubwira we dufata ku kantu ubanze umedite urebe n'ukuri nawe ubu ngubu kimwe igikoma gitaye wanyu mazi ubuse yamenye
wowe uzamura barabizima wenda kwizeye mwana w'umuntu w'umuntu uzamura burezima ntasha nabirenze ahubwo wagira kirimo undi kubona saba yazazamye nawe ntabwo ari kubyumva neza imirongo fresh no mu cyama karugo cyagira ubundi suruwa uraza gufata wana imani na babirenze man n'iki gihe udafata kuri fege udafata kuri bank cyangwa ari keye man ubundi so byaba bimaze urareba n'ubundi ukabona ibyisi byaradusize uzakora iki nabirenze man terabona sinareba tabiryo wape uri kakana surafata naho nafata kugira mu bicona yego ushana asumbono bado mu biconi wallahi mba nkubona niba itatipo bro safata no mu jama mbona yarazazamye sinzi ibintu abarimo ahubwo se mubizi nge werekane naje ngiye guhaha mufite kama peti cyaraguye nasugiye gukora nk'amuntu nenge guhaha nyine yawe yanza buri konye ubuse ibyo ufata ku miriro ibyo yabikuzanaho we banza ukure nibi none ubu byari tuzareba undi munsi Ani wowe peti ibyo bamubwira bifite ishingiro wowe nugera mu myaka yawe uzatangira ubona ibihe byaragusize aratugenda ngadakuruye wose nese ubwo ngubwo bimeze bitewe no kubidafata uyu muja amasako naguhuje niba akora ibintu by'imirongo ukaba mbona uri kuzana ibintu by'ibyo uzi ko ari ibiki uzi ko tugiye gusenga sanga ni mu rusengero uzi ko tugiye kuguha igikoma se abarangabwira uze jya wirirwa mu rugo mari bino bibazi ndi peti cyemo babosi abanga mani aho ufite diri mu bintu bafata bafata ahubwo numvise aho babiri ikintu cyitwa imitungo kuntu numva ari kwari ahantu ari kubine hari ikibose bikumva harya ibiceri bose gifite yigisha ko umuntu w'umukozi n'umuzamu urarira inzu yiwe mu boss yero umva ukireba imitungo afite utabemera afite n'ibibebisi kijyana n'ibyawe afite ibikorwa bibiri ntabwo twaraye afite ya mashini ifura ibitse mu runtu n'urunza hanze afite ifurade mu mashini byose ayo ngayo yewe kanopi wa twahita twibera nk'abatugufata nyine aho ngaho uri kwigira icyo wakira aho twose nakurura ate rero bari mutangiye mugende nigendere dutire twebwe turabarazi ntabwo dukunda abantu uzagizana ibintu by'ubugoryi mani uduca shizawe natwe twicire siza nakura uyu mujama ngakura abo mwana mwebwe baze n'ijyanye no guhanda bana mwebwe tuzayipanga ikindi kintu abo koro ni